Reka mbacire umugani, mbabambuze umugabo, nawe uzava imahanga bazasange sakindi ari ubukombe. Ntacu uzajana. Ajyana imbwa mu isoko. N'umukobwa witwa Dunduri nakunze. Akabizu. Niba ari ibi byawe rero wakongera. Mujinga. Saki. Mbega ahantu heza! Ahantu nari maheruka mu gihe gisisi mwana kutari kubaza. Umugore wanjye buri gihe ko mbamuzana. Yewe data we! N'ahataraha ko nzahamugeza. Aha hantu ni heza kabisa. Chéri, tugiye koga? Aya mazi ameze neza, tugomba kuyoga. Sibyo, chéri? Suri gutekereza iki? Oya, tugomba kubikora. Ngwino ukoremo mvukana amazi. Byanya guteruye. Sha mwana mwe ko turishimye. Bareke se bakamanzana. Shiri, ngo bumve ukuntu gameze rero, umugire nze twoge. Manza unkoreremo. Arashusha, arakonje. Ave katsindwa. Tugende twoge. Cyanyemerera ngingo. Cyamwanemera. Bakindi we. Amakuru, amakuru. Imeze myiza. Yewe yewe yewe, komera cyane. Komera, komera, komera. Ariko mwana yanjye. Ramba ramba ramba. Muracyako, muracyako, muracyako. Nimwiyangira. Amakuru y'iminsi? Murasa kindi we. Komera cyane. Nimwiyangira. Aya mayira. Ah, aya mayira turi guteye. Irani. Muracyahumeka mana we. Murakomeye, murakomeye. Dore Veronica asigaranye intege nkeya. Ariko. None se ugira ngo shahe? Asakiri. Iyo ari muri bya bihe, muri bya bihe. Urasi basikera. Umva. Shiri. Ukuramo twoge. Sigo. Sigo. Ariko uramperekeza. Uramperekeza mu mazi. Nizere ko nta kigutunguye kirimo rero. Urebe utagwamo se. Ah! Mazi nkayanga ntibiheruka kera. Ngiye kukwemeza ku bintu bijyanye no koga. Elvi, urakuramo n'ishati. Eh? Ni byo mbagamo. Elvi si rwose. Shira njyanira hano. Ariko Elvi usanzwe woga mani. Ariko ntabwo ndi igikeri. Igikeri nicyo gihora mu mazi. Ngo mutumanzirize se. Utumanzirize. Keretse niba arabanza. Uramanzamo? Muramanzamo mwese. Umanzamo? Nawe Ntabwo ndoga. uroga wakiginga. Sha uretse mwana. Elvi hageze kure se? Hageze kure. Wapi sha. Arakugera nko mu cyaro. Urajyana n'inkweto? Uramira nkeri. Umva. Bitwaye iki? Wapi, urazisigamo. None zisiga. None ngo uzisiga umurekeze. Yesu! Gusangamo. Vayo. Turi vayo. Vayo. Siri ngo fayo. Fayo. Genda ariko ndazi. Ndanze. Nambwiye gutuma noga ntaroga. Eh? Siri kanze ngorese ishati impereye. Hakonje te. Hano ndwara umusonga we. Siri. Siri ngo banguka mumerekeze. Mumeze mute? Bo turashima Imana. Aya mayira se none we. Aya mayira turi gutembera. Gutembera reka ubuzima bwo muri iyi si tugomba kubworoshya. Rero hari umuntu wambwiye ngo agurishije umurima ubuzima bumeze neza iwawe. Oya nta birenze ahubwo urebye ubuzima nta birenze cyane. Bumeze neza no kuri kwimana. Bumeze neza kandi ari bwo none si iyo hari agafaranga. Ndabibona. Nta mpamvu. Ubona se ko nyirakaje ari kwakasha. Nta mpamvu. Nta mpamvu utagenda neza. None se wajya kungurira akantu we. Umugabo arya umurima akantu. Akantu. Oya ntushaka n'ikintu ndakibona. Tugende namba nta birenze rwose. Haguruka. Icyo ushaka. Urumva icyo ushaka rwose. Icyo ushaka rwose. Ni ukuri ukwiye kudusengera. Wa muririmbyi yabuze. Udafite icyo kunywa n'icyo kurya ahitamo icyo ashaka. Ibintu biriho. Cyane biriho. Nta bwoba rwose. Iyo sambu ukayigurisha. Ariko se ariko uragira ngo ibintu byose bizaba ibyawe. Uriya murima mwarawugurishije mwana Rukamba. Sakindi wowe nukugira ngo umukire wari urabona amafaranga ngo kugura muri amafaranga njya kwa Sakindi. Amafaranga se kari nginda kumutindi kwa Sakindi. Wafite amamiliyoni nk'icumi. Yabuze kwicara hano banza udutema ako kantu. Ariko nakubwiye ko akana aragutama akana we nagutama iki? Oya nta kibazo baragiye kuvuga nanjye nishati igira hino cyane. Igira hino. Ubundi icyo ashaka babahere. Ugenda ariko. Mwana reka ndwara umusonga mwana muramukira. Siri, uze ngufate se. Wajya muri kunyerera. Oya fata uwawe. Nagi ndafata uwanjye. Oya byihorera. Si wakoze nakubwira ko yerekeza sinabwira ko Vayo. Yes. Cyahave. Cyavayo kazuvayo. Icyo bita nicare. Ewe niko kambwira uyu mugabo agira agasuru keza azane cyo turasoma. Yewe hano hari igicuma mwana Rugamba. Ntabwo ari icyo gicuma. Sinabwiye ni nanda gutama akantu ni iki? Mwakira. Uzaba abagore koko. Abagore banywera ku gicuma. Yewe ariko abagore banywera ku gicuma. Sheri nje mukubitere, nje mukubitere. Ibivuzo. Ibivuzo kari by'ingore abantu rero fata amamera, fata amamera. Yewe Mwakira. Mwumve umeze muvanyori. Ibintu ntibiriho abantu ra. Niko. Bashaka kuzunguza. Ariko abantu. Kanuka kagatebe hano kwicara neza. Ashaka kuzunguza igikosi. Veroni. Ibivuzo. Umuntu w'umugore wo kwa Sakindi wese ibivuzo se urindusha. Ariko rero icyo navuga ngo umuntu icyo ashaka bamuhe. Ahubwo upima ariko. Zana. Ya upima. Ibivuzo barabimara. Uriya mwana rero nawe afite abakiriya benshi. Oya ndaza rwose babizane. Umuntu icyo ashaka bamuhe. Ibintu rero biriho. Bamuheza. Urukubira. Ariko yabamuhaye ibakuremo niko yabamuhaye ikibakure ko aricyo cya kiragiro ibakure n'inzu yose n'inzu yawe iracyabamo. Ewe we ariko rero uyu muntu rwose uyu muntu azi gushigisha azi kwenga uyu muri iyi santa nduzi kwenga ni wapi? Baza rero sakini mu mwanya wanje ayo makuru arimo kumbaza makuru si umurima kuguma kuguma si umwama ndi mu mwanya wawe nta no kumamagara mu nzoga abagabo ngo ndetsinye nukuri oya nawe nyuma oya inzoga y'abagabo bari kunywa irenze kugira ngo noge ngimene Reba, uragenda uca amagara ukagera gutya ukagenda ukutana nyine iyo niyo step ya mbere yuko gira gutya Yatakwera ko wari ukoze Sakindi reka mubwize ukuri buriya guhinga ni umushinga munini ariko buriya imishinga irarutana asanga rero asambu yanjye mu buryo bwo kwibyaza umusaruro kuko nari nyimaranye igihe nategera hari umushinga rwose umuntu mubita inama y'abagabo inama y'abagabo agira inkuru mbwira inama y'abagabo ariko nanjye nawugurisha iyo nama ni numbari ndagurisha umurima tuyifatanye muri iyo nama ngo yamubise inama y'abagabo yamwe ati umurima ugize ukawugurisha maze ugategura umushinga wo korora inyamaswa bita imbwa kandi muri kubise ntabwo muzi agaciro k'imbwa buriya muzi agaciro k'imbwa rero saki nawe uragurishiriza kubera imbwa wagurishije umurima ujya korora imbwa mana yanjye rero buriya ni umushinga ntabwo ari ukuzorana ubucuruzi ubu uguze imbwa nyiraka zibiri zibiri ntabwo ijyaga imiri zibiri oya mbwira reka mbanza nkwereke izo mbwa zizakamwa reka nze nkwereke ukuntu imbwa ifite agaciro ntabwo uzi ko imbwa mu gihe cy'umutekano muke ifasha gucunga umutekano ntabwo muzi ko oya ntabwo ari ukwizera imana none se mwagurisha umurima wa miliyoni ngo mworore imbwa yo kurinda oya ntayo yo kurinda rero sakindi mugiraga inama abantu urumva ni ubucuruzi rwose kandi uwo mushinga umuntu yambwiye yuko utwara amafaranga uri kumva ubwo rero nawe ahubwo niba ufite amafaranga tukawagura ukamushinga ufata mwana tuwuhindure ntabwo yagurisha umurima ngo agiye kugura imbwa utavuga ngo ni uko nsengereye inzoga oya ntabwo ari uko no gusengera inzoga turi guhana ibitekerezo turi kuganira hano w'abagabo none umushinga urimo udafatika wagura inka se wakenera ngo ukagura undi murima uri utegeye korora imbwa imbwa ze zifite agahigambo ibyo nabibayemo igihe kinini reka n'ibindi bigerageze ndebe kandi icyizere yamuhaye ingero z'abantu benshi zazamuye barakomera wari wabona imbwa wajyanye mu isoko ikarengera umwana ajya ku ishuri imbwa barazigurisha zikari amafaranga menshi cyane saki nawe koko kuba mu cyaro ubu ni bwo ngaho ntacyo menye icyari cyari zorora imbwa norora inka tuzareba tuzatureba hafi menye icyari cyari cyo Veroni menye icyari cyari cyo saki nta masaka uzabimenya mu minsi iri imbere imbwa nyambwa umva nanga wewe wabyigesheho ni inka oya ntabwo ari imbwa se bazigurishirizaga mwe ugashwa ngo mumbwire ariko uzi kuyibona ko nacyo ari ikizamini. Kuyibona. Nyine bakamenya ko ukomeye kwishaka. Ntabwo nagushyigikira korora imbwa. Njye nakorora imbwa ndi umuntu w'umugabo ntabwo bishoboka. Hano nakorora imbwa ni ukuri kw'Imana. Sinakorora imbwa ngo izabure. Impamvu ni uko utazi agaciro kayo. Ni uko utazi agaciro kayo. Mu bintu byose twavuganye ikintu gifite agaciro ni inzoga ungurira. Naho ibyo by'imbwa genda ubane imbwa zawe. Zamuye. Ngiye kwereka ukuntu. Yamize. Ukore nawe. Babarira. Ndakuramye. Wahagana ko Umugongo hejuru woragenda. Nuhoze ubwo ndabona ko Girabutse. Ninamushyiraho hejuru naho wese. Nanjye ngira gutya. Byibuze wenda. Ntabyo nzi ariko nyine ibyo nzi byari Nimva mu mazi ndatitira buriya. Oya ntabwo watitira kuko ari akazuba. Umva aya mazi twayavamo umva nayo. Ko chérie, usigaje kunjana ku Kivu. Ku Kivu cyaho ntabwo hanze. Nyine nakuzanye ariko nyine hari ahandi cyangwa izakugeza kuko mbonye uzi koga. Ntabwo nzi koga. Ntabwo nzi koga gusa uzanyigisha njye nzatana. Ese ko nakweretse ngo nzigishe koga ukabyanga? Uzanyishura? Nzakwishyura. Ntabwo tugira ngo ufata nyine ubwo tuzagaruka. Uzishyura Utaha ariko njye gusezeranyije ko tuzagaruka. Mbese mwemere ko nzakwishura? Gusa aya mazi harimo amabuye menshi. Harimo amabuye menshi ntiwareba. Gusa ariko ni meza. Icyo kintu gikuye he? Ujya segera hino. Sha ndagukunda. Nishimiye ko nyemereye ko tuzana. Tuve muri aya mazi. Tugende. Isezerano nongeye naguha. Uko nzakugarura hano. Cyangwa nzakujyane ku Kivu. Gusa umvanye mu mazi ntashakaga kuyavamo. Numvaga ari meza. Ndanze uretse magurutsa. Magurutsa. Nabonaga wibereye nta yindi nama watugira. Buriya izawugiriye oya. Buriya rero mu cyaro uzajya uzatembera ugere mu mujyi. Buri gipangu uzajya ntabwo uzasangamo. None miliyoni uzaguramo imbwa zingahe? Nicyo ndi kukubaza. Ko wagashatse imbwa imwe yo kurinda urugo, ugiye gufata miliyoni yose uyimarire mu mbwa nanga? Ntabwo ari zo ndi korora, ni ubucuruzi. Ni ukuyigura nkayigurisha abandi. Uri kumva neza? Ke nakubwiye akamaro kayo. Sindi niba wakumvishe neza. Ndasoma. Wakumvishe neza. Umushinga wateye n'icyaka. N'igihe wari wamvugishiriza. Umushinga wateye icyaka. Igihe wari wamvugishiriza. Nukuri kw'Imana. Uzabimenya mwese. Reka mubwire njye nk'umuntu w'umugabo. Niworora imbwa sinzaba nkibanye nawe. Ntabwo wagurisha umurima ngo ugiye korora imbwa nanga sha. Ni za mirima z'aba muhungu muri gukiniramwo. Za wa mwana wanyu muri gukinamo mukayibyara none ngo mugiye korora imbwa. Umuntu w'umugabo agurisha umurima korora imbwa. Oya ntabwo ari za muhungu wacu ni izacu ubwacu. Mwamugore n'ukuri kw'Imana. Ni izacu ubwacu. Uyu ari uwanjye akagurisha umurima ngo agiye kugura imbwa. Cyakora nakubonye none nabitahamo. Ariko ari umwanzuro w'ingano. Nuko bimeze. Umugabo ushaka kubaka aremera akaba inganzwa kandi impamvu ya mbere urumva impamvu ya mbere uricara ukazana ikaramu n'urupapuro ukandika. Ibyo nibyo. Uyu mushinga uramvanahe urangezahe. Urumva neza? Imbwa zizakugeza. Umva rero kamubwira. Niba ushaka kwinjira muri uwo mushinga inama uzatanga umuntu niwe ukeneye tubiganire. Ntabwo namenya ko korora imbwa aho nzongera kureba. kurekura umutware wanjye ngo murajyanye. Arewe. Saki. Mbese imico uranyifuza. Iyi nta nshuti irimo. Mbese imico muranyifuza. Zabukwawe nanjye nzabukwawe. Niyo uzaba Sakindi ntabwo nshobora kubona n'umugabo worora imbwa. Twigendere mugore wanjye. Mugende turawunywa. Mfite abagabo borora inka bafite imirima ntabwo ujya kubana n'umugabo worora imbwa. Twigendere. N'undi nta muntu w'umugabo worora imbwa. Imbwa yorora imbwa zoraga izindi mbwa. Mukaraba imbere dore. Twigendere. Muzaba abanyamugi nzaba umunyacyaro sinzorora imbwa. Abanyacyaro icyaro turakibakuramo ahubwo ntacyo muje mwisamba muje mwishamba. Ni ibicucu Sakindi nari nzi ko azatugira inama nzima. Oya inama yo inama ntawe twayibesheho ntawe twayibesheho. Imbwa ngo ntabwo ari umushinga. Hari ibintu abantu batazi nta kintu kidafite umumaro kibaho. Umuntu iyo atazi ikintu mu minsi mike ariko byihuriza. Sakindi nagiraga gafite ubwenge naho ni igihorihori ni igihohote gitereye. Ukuntu mu minsi mike arabibona ntabona twicaye muri ya modoka nziza itabonana ntibazamenya yuko umushinga wacu ari umushinga ufatika uzatwungura cyane rwose. Ndumva nagumamo wallahi. Nagumamo. Tugende wana. Zamuye. Karame. Nana tubipange vuba tugaruke tu. Cya turaza kubagarura hano hantu. Nasa koko umuntu usigaye mu mazi yose tukagenda wana. Ahantu ni sawa. Ngwino tugende. Hano ni ugukubita urubavu kwibendaga. Uterwa wana size nawe ibyawe biganje. Amatsiko yanjye azashira.